Nongeye kubifuriza ibihe byiza mwebwe mukomeje kudukurikira mabwire ko muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bwato bwari butwaye imiti Minova bwarasiwe mu kiyaga cya Kivu. Ibisasu biremereye byatewe ku bwato bwari butwaye imiti bwerekeza muri Minova mu ntara Kivu Amajyepfo. Amakuru yamenyekanye kuri wa gatanu ubwo ubwato bwari buvuye mu mujyi wa Goma. Amakuru avuga ko ibisasu byatewe biturutse mu misozi ya Ndumba muri teritwari ya Masisi. N'ubwato bivuga ko ari ubwa kompanyi yitwa Baraka nk'uko Societe Civile yo muri aka gace yabitangaje. Ubwato bivuga ko bwari butyaye bwari butwaye abagenzi ariko kandi bunatwaye imiti yo gufasha abasirikare ba FARDC bakomerekeye ku rugamba rw'igisirikare cya Congo gihanganye n'umutwaye M23. Iyi miti yagombaga kandi koroherezwa mu gace ka Minova ahari ibitaro bivurirwamo abasirikare ba FARDC FDLR ingabo z'u Burundi na Wazalendo. Muri icyo gitero nta muntu wakiguyemo ariko ubwato bwangiritse bikabije. Nyuma y'uko hari amakuru avuga ko nubwo hari icyumvikana nk'agahenge ahari hasanzwe havugwa rero imirwano mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, bivugwa ko hari ibitero bitunguranye bihanganishije kandi impande zombi, ndetse bikanavugwa ko FARDC ikomeje guhunga yerekeza Ibeni mu duce twa Butembo, ndetse abandi bahunga bagana mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Hanyuma Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangaje ko ubwo ingabo za Kongo zarasaga bisasu muri Kinigi ho mu karere ka Musanze yanangirije mugenzi we Felix Tshisekedi, gusa bikarangira RDC yanze guhagarika ubushotoranyi bwayo ku Rwanda. Umukuru w'igihugu yabigarutse mu kiganiro cyihariye aheruka kugirana n'umunyamakuru James Smart ukorera Television TV yo muri Kenya. Perezida Kagame yakomeje kandi ku bisasu ingabo za RDC zarashe mu Kinigi mu myaka ibiri ishize, ubwo yarabajijwe niba hari ingabo u Rwanda rwa rufite murasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'igihe rusabwa n'ibihugu ndetse n'imiryango ikomeye ku isi guhagarika ubufasha kuri M23 ndetse no kuvana bwangu ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Perezida Kagame yongeye kandi gushimangira ko mu gihe cyose umutekano w'u Rwanda ubangamiwe ntawe ukwiye gusaba uburenganzira bwo kuwurinda. Ati navugiye imbere ya kamera ko mu gihe umutekano w'u Rwanda ubangamiwe nta muntu n'umwe nkenera gusaba uruhushya rw'icyo ari cyo cyose nsabwa gukora kugira ngo abanyarwanda barindwe. Umukuru w'igihugu yasobanuye ko ubwo FARDC yarasaga bwa mbere mu Kinigi yanangirije Tshisekedi akanamusaba ibisobanuro, gusa bikarangira undi yanze kumva. Ati muri 2022 ubwo ingabo za RDC zarasaga inshuro eshatu ku butaka bwacu zikoresheje imizinga iremereye, nabwiye buri wese harimo n'abayobozi ba Congo ati byabaye rimwe. Ati hanyuma rero dukorera inama i Nairobi ndetse kandi na perezida wa Congo ariyo. Ati naramubwiye nti ibi ni ukurengera, ati uri kujya kure cyane. Yakomeje agira ati hari bimwe mu bisobanuro yampaye, ati nanjye namubwira nti mu gihe cyose ibisobanuro ari byiza ndi bubyemere, ati nta kibazo kibirimo. Perezida Kagame kandi yavuze ko bisa nk'aho Tshisekedi yafashe ibyo yamubwiye nk'ibyoroshye, kuko nyuma y'inama ya Nairobi ibyo yari yamwihanangirije byongeye kubaho ku nshuro ya kabiri ndetse kandi n'iya gatatu. Yunzemo ko nyuma y'uko FARDC yari imaze kurasa Amajyaruguru y'u Rwanda yifashishije ibibunda byo mu bwoko bwa BM21 ikica abaturage, aribwo yasobanukiwe ko ntawukwiye gusaba uruhushya rwo kurindira umutekano u Rwanda. Umukuru w'igihugu kandi yavuze ko ubwo RDC yashinjaga u Rwanda kohereza ingabo mu ntara ya Kivu Amajyaruguru, abo mu bihugu bikomeye cyane bamuhamagaye bakamubwira ibyo agomba gukora, abasubiza ko azakora ibishoboka kugira ngo ibindi bisasu bitazongera kuraswa ku butaka bw'u Rwanda. Ati barampamagaye barambwira icyo ngomba gukora, ati nicyo kureka. Ati narabwiye nti ndabumva ndabashimira, ariko nababwiye ko nzakora ibishoboka kugira ngo hatazagira imbunda ziremereye zongera kurasa ku butaka bw'u Rwanda, mfite iyo nshingano. Ati niyo mpamvu rero ndi perezida. Ati kandi mbere y'uko mba perezida, ati naratangaga umusanzu mu rugamba rwo kugira ngo iki gihugu kigire impinduka zikiganisha aheza. Nta morale mufite byagenze bite? Ntimwariye ko mushonje? Murashonje niyo tabite angwe mura uyu munsi ni kuwakane ako ntakirana gihari se mwabaye mute ku cyumweru muzaba bimeze bite? Muraho nyakubahwa abayobozi mutani ya hano mu mpande zitandukanye, umuyobozi w'umujyi wa karere ka Nyarugenge namfatanyije imirimo n'abashinzwe umutekano bari hano,
nabandi bafite ibyo bakora muze bitandukanye rubyiruko muri aha ngaha mpagarariye n'abandi badahari mbanje kubaramutsa babwiye amazina yanjye nitwa Myagenera Agustin Turagara ntabwo bigoye biba byanditse umuntu wese wabireba ndagira rero ngo tuganire tugirane inama ariko mba mfite amatsiko yo kubaza wabareka mukabaza mukabaza tubona uganira nibyo kuko mushobora kuza kusubiza mu byo twavuze mukabaza noneho tukabona uganira nibyo byiza ngaho nimubaze umwanya ni uwanyu reka turebe ubaza dukoreshe igihe neza nk'intore ndabona hari abamanitse hano turase ku ntego tubaze nk'abantu basobanutse munyeshuri muri Davis College so mu by'ukuri mu bihe bishize twagiye twumva amakuru agiye atandukanye agaruka ku mubano navuga wajemo agatotsi hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nkaba numva mu by'ukuri ari ikibazo kitareba gusa inzego z'umutekano mu Rwanda ahubwo kireba nk'abanyarwanda twese muri rusange nkaba rero nifuje kumenya nk'amwe mubarizwa mu nzego z'umutekano n'uwe musanzu umwumva mukeneye kuri twebwe tutabarizwa mu nzego z'umutekano byo bimwe ariko urubyiruko murakoze narinze ko muri buyibaze ntabwo bintunguye ese nawe ni kimwe nitwa Mucyo Jean de Dieu njyewe ikibazo mfite kijyanye nkawe no kugira ngo tukubaze buri gihe uko tugiye mu biganiro batwigisha gutera imbere gukora ndetse no kugira intumbero y'icyo twageraho ariko nyakubahwa weho hari aho wavuye uru rubyiruko urakora korera cya kintu uburi mu nzira yacu no kukibona ndakeka n'ubu ngubu atangiye kubona ndavuga navuga nk'ibihembo by'icyo wagezeho cyangwa warwaniriye nubwo mukanya yatubwiraga ati na n'ubu ndacyaryama nkumva mfite uko ntafite umutekano mvuga ngo ntibizagerwaho twagira ngo mudusangize muri make urugendo mwakoze kuva ahandi muri kubirwanira bya bintu ubu ngubu uko turi mu mbuto z'ibisaruro by'ibyo mwagezeho tukaba turi kubigenderaho mwebwe iyo muhagaze mukareba aho mwavuye n'aho muri mwumva mumeze mute muri mwebwe kugira ngo natwe twumve uburyohe bw'ibyo mwagezeho murakoze muri mu mbuto murasarura ubuze ibyo ntibihagije urugendo rwanjye ni urwanjye abajije gusa ntabwo ni urwara pe urwanjye njyewe ku giti cyanjye navuye kure ngeze kure ndacyajya kure ndakwifuriza nawe kuko urwo rugendo ukazagera aho ngeze bakomeza ujya aho njye natangiye igisirikare kera nakubwiye ndi umusivili b'umusirikare iyo ntabwo irarangira b'umuyobozi muto irarangira b'umukuru si byo iyo ni ntabwo gusa noneho ikigo cyose byose mpana igihugu nkigeraho urubyiruko ndabari imbere yanjye murishimye murasoroma imbuto zavuye muri bakuru banyu ba so wanyu izo ni intambwe si byo ibyo nagezeho ni byinshi no kuba muri imbere yanjye ni byinshi nagezeho
kuba urwanda ari urwanda uko rumeze uyu munsi mu ruhando mpuzamahanga uko ingabo z'u rwanda zimeze uyu munsi that's enough jyewe nageze ku cyo nifuzaga cy'u rwanda kurukaniza mu kirenge nturimwo icyo sigaye nifuza rero kiri imbere ni ukugira ngo urubyiruko ruzatere imbere rwo kuzatindira rukomeze rutere intambwe kugeza nubwo nzaba ndi mu gitaka njye numva ko u rwanda uriho u rwanda ruteye imbere nicyo gisigaye gisigaye nimwe igihugu mwarakibonye twayigezeho iyo ni insinzi hasigaye iki navuye kure muri ibi byose ngera ahangaha ngeze kure mu by'ubuzima bw'abantu mu by'ibyubahiro by'abantu sibyo ariko hari aho nshaka kugera kure nzagezwa namwe mbigarukiye ahangaha n'abaferezi fashuwe sibyo n'undi y'abaferezi ariko bikomeje tugasiga mumeze nk'uko twari tumeze n'abana banyu bakazakomeza tuba tuwininze igitego cy'ubuziraherezo avuga we biri mu maboko yawe intambara ya kongo ni iy'abakongo ntabwo ari abanyarwanda ikirango cyo cyumvikane intambara ya kongo ni iy'abakongo ubwabo ntabwo ari iy'abanyarwanda twebwe nk'u rwanda nta n'inyungu turufitemo nta n'icyo turushakamo tuyishakamo uretse ko bafite abanzi bacu interahamwe n'ibiki ariko ibyo babikemura ko byarasabwe ko interahamwe bazitakeneye ko batahe bataha dushobora gutaha bajyane bajyana ibyo nibatabikora ubwo hari ibindi ariko panawe intambara ni iy'abakongo bariya abantu barwana muri kongo bavuga ikinyarwanda bavuga ikinyarwanda ni abazamasisi ni abazarucuro ni abanyamurenge bo mu murenge n'ahandi si gikomeze si wemeze ntange guca umugani mubi babona ko ntukanye kandi no kubijya mu mugani ukunze amata kugira ngo ubibye neza akwiye no gutwara n'iyakamwa ukunze amata ntabwo akunda amata ngo wange nkaba yakamye bashoboka bariya ni abakongo bagabanya afurika bagabana bayigabanya abera bariya abantu babakatiye muri kongo siko bimeze babakata n'ubutaka bwabo urugero u rwanda barukata babakatira buriya byageraga kure barabajyana arambwira ngo ntibagende ubusa n'ubutaka urabaha ntibyumva se ni byoroshye cyane abandi bakavuga twebwe ubutaka badukatiyeho turabanye kongo badukatiye kuba buno butaka murabuturuka naho ngo tujye tuvuga ikinyarwanda ariko turabanye kongo twakatiwe urubibi rwa sanzino nase wababwira ngo nimugende n'ubutaka bwanyu bakurikire ntabwo byoroshye niyo mpamvu ya ntambara izagumaho ntabwo byoroshye kugeza igihe ubwabo bazasutenga ku kibazo cyabo bakemera ko bafite uburenganzira bakabana mu mutuzo kuko basangiye igihugu basangiye ubutaka aribo barwanya uyu munsi ntabwo rero bahakase arabarwara sibo bahakase barahuriye rero bagomba kuva inimwe bakabana twebwe icyo biduteza ntabwo twifuza guturana n'umuntu cyane ikibazo n'umuturanyi ibyo byose aribo baradindira natwe turadindira kuko iyo utanye n'umuturanyi mwumvikana murahahirana sibyo murazindukirana iyo bidahari nyine buri wese burya agira ingaruka iyo rero tuba dufite uruhare muri biriya bintu ntabwo abantu baba baraje kuri boda ngo basunike igiti badutere amabuye tubihorere mwarabibonye
ntabwo baza ngo basherenge kwita bikompara Kinigi ngo tubihurire ndakubwira ngo ntabwo dufite uruhare nimusote ikibazo cyanyu na bene wanyu twebwe twagiye kugira uruhare ariko nimukajye mwigiza nkana uruhare twarugize igihe cyangwa bitanga mwabibonye mwabibonye mwari mutaravuka uruhare rwe ntiramutse zigarura zidutera turwana twarugize mubutavaho kabiravaho kandi iyo turabyemera sibyo twagize uruhare ntabwo byemeze kuriya byabiri handi hano ariko nta ruhare dufite muri Congo nta nubwo dukeneye nta nubwo dushaka icyo dusaba ni uko bagira amahoro bakaba neza tukagira abaturanyi beza muranyumva ntazigeye nibabeshya RDF ntabwo ifite uruhare mu ntambara za Congo tweze imipaka yacu uza dutera ubwo nyine aje gusarura tuzamuhambiriza ibyo twarabijyane ariko nta kindi turumvikanye twifuza kubana ibihugu neza tugasharinga information tukishimana tugazindukirana tugahahirana nibyo twifuza ari abarundi ari abanyarwanda ari abakongo ari abagande ari abatanzaniya twifuza urujya n'uruza rw'abantu twifuza kuba neza n'ibindi bihugu nta kintu dushaka muri Congo nta bose bafite bamariki nta kintu dushakayo kirumvikanye ikibazo kindi okay Murakoze nitwa Maria Serafina. Ngiye ikibazo ngiye kubabaza mutubwira ko turi imbaraga z'igihugu kandi koko nibyo turi n'urubyiruko dufite imbaraga ariko kugira ngo tugire imbaraga zacu tuzikoreshe turabangamirwa cyane. Kenshi dushaka kujya nko muri examen z'akazi nk'urubyiruko tugakora rimwe na rimwe tugatsinda ariko ugasanga babandi bakuze cyangwa abayobozi runaka akakugendaho rimwe na rimwe akagukura mu kazi kandi nawe warushoboye ikindi kintu ni ikintu cy'ikimenyane kikiriho mu bintu byo gutanga akazi